igihe cy'angajoma cyageze abasivili ubu ntibahageze reka nzembe mparitse akazi ndiho njye gutanyana na bariya basivili arakose bahageze kandi noneho ko tuvugana akanda aka kanya wabwiwe n'iki ko ndafana niko wabwiwe n'iki murongo raka ndiyo fandi imbere hano sha we ndagukubita urambona wowe mwageze ndiyo fandi mwageze ee reka ndebe ku rutonde bampaye ndebe niba murimo sha wowe urimo ndebe uko cyifashe ndimo uramaho ku mufuka sha sinzagutenguha ravi ndimo ni wowe cyane sawa bazatsinde ravi yesa afande bazatsinde me Yes. Okay. Murwana Shaka Elias. Yes, sir. Fun. Who with Kun? Who tell him? Fun, Janazin. Toka. Bum. Harak. Ndiyo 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 fandi bageze ku ikosi cyane nizere ko buri muntu wese yibagiye iwabo ndiyo ndiyo fandi umujebetse sha ndiyo ndiyo fandi ndiyo ndiyo fandi bara bahano sha ndiyo ndiyo fandi yeah ndiyo utangiye ikosi reka uretse banza kuri uwo muntu banza kuri uwo mukobwa banza uwo mukobwa aba ari wowe uza kubuterura niwe wagira ubunga buroroshye basi mume kamwe oya bubiri urabanza ujya hasi utera inyambe wowe nuvuga nk'ibyakunaniye urumva uhita uvuga ati ajya ni gutya kandi gameze winanize nyine nari byo ibyo utangira njye ngiye kuvuga rero buri muntu sibyo turahera ku mukobwa sibyo action imyitozo iyo fandi banziriza abandi vuba vuba waje gukora iki fandi witwa nde wowe
Anyita. Wewe, witwa nani? Anyita murwana chaka Elias. Ubona hariya nawe. Yavu. Ara. Sha kochi jebetsira. Tarwa vasha. Tarwa. Three, two, one. هاك واجي في كوس جوف فاند وبناريا هاك تر سامراج هجر هجر مانورا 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 هاس تشن هاك جابا مانوكا زامور مانو مانوك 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 يس هانو مواجو kwikose hano mu gisirikare buri muntu wese agomba kuba afite discipline yes yes so fun kandi agomba kuba afite uburyo abantu nabandi muri community yes so fun stand up god hat I'm a pace. Come right. What? Harap. Fire mbio. Okay. Naje. Yes. Naje.